Ni ukuvuga ngo nk'ababyeyi barerera kuri GS rya Rubamba ni ikibazo gikomeye cyane kirimbi bashyize mu kigo, abana bacu bakaba bafite ubwoba bwinshi cyane. Aba baturage mubona duhagararanye ni bamwe mu bafite abana biga muri iki kigo. Bagaruka ku mbogamizi bavuga ko baterwa no kuba iki kigo baracyegereje irimbi nk'uko bari kubisobanura. Ariko nibura hakabaye hacamo abana bakuru, ariko guhera mu wa mbere no mu wa kabiri no mu wa gatatu. Twebwe dufite imbogamizi ko bazikorera iyi misaraba iriho nawe urabireba. Ni ukuvuga ngo iririmbi ryaje hano kuri iki kigo cya rya Rubamba. Tubona ko ari imbogamizi ku bana benshi, kubera ko abana benshi bashaka bafite ikibazo cyo kwimuka ahubwo bahunga rino rimbi. Bafite ubwoba bwinshi cyane. Impungenge nagize ni uko uwo mwana wanjye azikorera uwo musaraba akagenda akawutura ku kigo kandi namutumye kwiga ntagereyo neza. Ni ukuvuga ngo nk'ababyeyi barerera kuri GS rya Rubamba ni ikibazo gikomeye cyane kirimbi bashyize mu kigo, abana bacu bakaba bafite ubwoba bwinshi cyane, ndetse bamwe bakaba batubwiye ko badashaka kuhiga. Ubu njye mpafite abana bane. Abo bana bane bose nderera muri iki kigo cya rya Rubamba, nizinduye nza kureba deregitirisi w'ikigo nshaka kugira ngo ampe ibyemezo mbimurire ku kigo kirubona, cyangwa se mbajyane no ku kigo cya Muringa aho abana bazabasha kwiga badafite ubwoba, badafite n'impungenge. Nyuma yo kumva aba baturage byatumye natwe dukora urugendo tuza aho iririmbi riherereye, witegereje ubona ko aribwo bagitangira kuhashyingura abantu. Ariko nanone ukabona ko harimo metero nke kuva kuri iririmbi ugera kuri iki kigo cy'amashuri. Akaba ari naho aba baturage bahera basaba ko iririmbi barisubiza aho bahoze bashyingura, dore ko n'ubundi barizanya ahangaha vuba. Mudufashije mwadukura iririmbi mu bana, cyangwa mukemera deregitirisi w'ikigo akaduhereza ibyangombwa tugatwara abana bacu aho dushaka natwe kubajyana. Ntabwo abana bacu bazaza kwiga mu bazimu kandi babareba. Icyifuzo cyacu ni uko iririmbi bareba ahandi baryimurira, nicyo twakwifuza. Nyuma yo kumva zimwe mu mbogamizi aba baturage bakomeje kugaragaza, natwe twinjiye muri iki kigo ngo twumve niba koko ubuyobozi bw'iki kigo nabwo bwaba buzi imiterere y'iki kibazo. Umuyobozi w'iki kigo yadutangarije ko hari ingaruka n'ubundi zatangiye kugera ku babyeyi barerera muri iki kigo, ariko nanone avuga ko basabye inzego z'ubuyobozi zisumbuye ko bakwimura iririmbi. Amazina nitwa Abantege Venansi, ndi umuyobozi wa GS rya Rubamba. Ikigo giherereye mu kagari ka Rubona, umudugudu w'Ihema. Natwe twabonye irimbi barizana, ubuyobozi bw'umurenge bwaraje burahapima, bohereza komisiyo y'inama njyanama yemeza ko ahantu hagomba kugira irimbi. Wenda ingaruka ntitwari tuziteze, ariko zigaragaye vuba aha ngaho batangire kuhashyingurira. Ababyeyi muri uku gufungura baza gusaba ibyemezo ari benshi, bavuga ko abana babo batagomba kwiga mu irimbi. Rero natwe ubuyobozi bw'ikigo natwe turabona ko bibangamye, kuko iyo umuntu arebye musanga nta korotire ihamye dufite yabuze abana kwegera irimbi igihe baje gushyingura. Twebwe rero icyo twakoze, izo mbogamizi twazigaragarije ubuyobozi, twarandikiye akarere, dutegereje icyo bazadusubiza. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Gasana Richard agaruka kuri iki kibazo, yavuze ko hagomba kubaho ibiganiro hagati y'ubuyobozi bw'iki kigo ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta. Ikigo cy'ishuri kuba kiri hafi aho ngaho, dushobora kugira icyo dukurotira, niba dukurotira ikigo cyangwa irimbi, ariko numva ikigo ari cyo cyaba kurotira mu buryo bufatika. Naho ubundi se nk'ikigali ahantu hari amarimbi hirya yaho haratuwe kandi nta kibazo gihari rwose. Njye numva wenda ari imyumvire y'abantu, dushobora kugenda tukaganira nabo, ikigo cy'ishuri tukagikurotira, ariko ni ibikorwa remezo buri kimwe gikenewe kandi gikoreshwa n'abantu bose. Naho ku kigendanye no kuba aba baturage bavuga ko iririmbi ritahoze aha, nabyo yabigarutseho agira ati: muri hari impamvu zaba zarashingiyeho inama njyanama ifata ibyemezo, hari impamvu yashingiyeho. Ushobora gusanga aho ryahoze wenda hari huzuye cyangwa se hadahagije, cyangwa nta bindi bikorwa remezo bihari bijyanye n'imihanda, amazi. Impuguke mu bigendanye n'imitekerereze yo mu mutwe twaganiriye, ariko ntibifuze ko imyirondoro yabo yagaragazwa mu itangazamakuru, nabo bemeza ko umwana ashobora kugira ikibazo kigendanye n'imitekerereze mu gihe yaba yiga ariko yegeranye n'irimbi. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. Imiti ntabwo nongeye kurwara malariya. Ntabwo nongeye kurwara malariya, sinzi ni uko imeze, sinzi uko nta n'indi ndwara nongeye kurwara.
abandi bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Kirehe umurenge wa Kirehe mu kagari ka Kirehe ubwo baganyaga n'itangazamakuru ryacu badutangarije ko bashima leta by'umwihariko kuri gahunda yo kurwanya malaria aho yashyizeho gahunda yo gutera umuti w'ikimibu itera malaria leta y'u Rwanda yatugiriye neza igihugu cyacu rwose mu gihugu cyacu batwohereje abantu baduterera imiti ya malaria mbere ko duterera imiti twatumeze nabi cyane urugero natangiye nari ntangiye kugura nti umbage nkangiye ndwaragara malaria pe malaria kanyica nkarwara malaria n'abana banjye nkajya kwivuza abagakomeza bavuga ko mbere y'igahunda itarashyirwaho ngo bahoraga kwa muganga ariko ubu ngo batakijyaho bivuza malaria kuko ngo baciye kubiri n'indwara aho iyi gahunda yo gutera umuti wica imibu itera malaria yashyiriweho ariko kuba baduterera umuti iyi miti ntabwo nongeye kurwara malaria ntabwo nongeye kurwara malaria sinzi n'uko imeze sinzi n'uko nta n'indi ndwara nongeye kurwara kubera iki kubera iyo miti imiti benshi barayanga ngo bakuye abaterera ariko giyewe kubera ko yangiriye akamaro sigeje nyine ko nabagenzi banjye bujya bagiriye akamaro nubwo waduhaye n'inzitiramibu tukaba tuzifite ariko cyane cyane kuduterera imiti ni ukuvuga ngo iyi gahunda yo kuduterera imiti yica agakoko gatera malariya ni ukuvuga ngo giyewe bataratangira gutera narwaraga mu mwaka mo kabiri malariya ni ukuvuga ngo ubu ngubu kuva batangiye kunterera umuti sindarya ikinini cya malariya sindarwara malariya n'umuryango wanjye kandi nuko nguko niko bimeze iyi gahunda icyo yadufashije malariya yaragabanutse imibu yabaye mikeya ariko abenshi nkanjye ubwanjye ntabwo nacekanwa no kugira ngo bagende batantere uriya muti w'icumiro ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kiragaragaza ko indwara ya malariya imaze kugabanuka mu Rwanda ku rwego rushimishije aho umwaka ushize wa 2022 abayirwaye bagerwa kuri miliyoni enye ariko umwaka w'2023 abarwaye indwara bakaba batarageze no kuri miliyoni imwe Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda kabo gukwitwa n'abagore mara gace rwa Kabungo ni muri rusange nta kuvuga ngo ndarobanuye ngo ni umugabo runaka n'iki byo birasanzwe abagabo bari gukwitwa n'abagore mu buryo butandukanye kuko araza nijoro yitwaje ati gucya na gucya yagira mu rugo ugasanga ati wowe vuga bakujyane kuri polisi ugasanga mugiranye amakimbirane mukarwana mukamwarwana mu buryo butandukanye ni ukuvuga ngo abagabo bari guhohoterwa bari gukubitwa mu buryo butandukanye muri Kabungo ni abagabo batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri bakomeje gutabaza ngo biturize ko abagore babo basigaye babakubita bafatanyije n'abana bibyariye nk'uko abo twaganire babidutangarije mbona umuntu w'umugabo nta burenganzira afite mu gihugu bite umugore ufite ububasha uravuga umugore tuwa mugore we ko wiriwe unywa ukwirwa muri kabare ugataha wagera mu rugo navuga ukazana abana bawe ngo bankubite bakanyica urevuga ushingiye kuki ati bo nta jambo ufite mu rugo urumva wavuga bugace bakugejeje kuri rimwe icyo nicyo kibazo naje kubona abagabo bajye bahohoterwa mu ngo zabo bitewe n'abagore bafite abana bamaje kugeza mu myaka 23 kuko iyo umaje kugeza umwana ugeze 23 ntago uvuga umugore iyo umuvuze aravatisha bo dukubita imbwa agafatanya na nyina bagakubita umugabo icyo kintu muri Musheri kibamo no muri Kijojo kibamo simfite Musheri yate umuntu akubona muri Kijojo abagabo benshi bahohoterwa muri ubwo buryo bitwaje abana babo akajya gukora ibibi yo yitwaje ngavuye ku rusengero kandi hari ahandi yagiye wavuga ugakubitwa abo kubakubita aba yavuye muri kabare yasinze ashobora kuba yasengerewe n'abandi bantu batandukanye ariko akitwaza wa mwana uri mu rugo w'umusore tinavuga mama ubwo nyine ubwo mu muhati biti umwana ugukubita cyangwa umwana wibyariye akagukubita namuvuga umukubita kandi uvuga ko umwana umugore wawe yiriwe iyo yirwa muri kabare ariko yagera mu rugo wamuvuga ugakubitwa hari n'abandi n'uno bitwaza ibintu by'insengero akitwaza ngo ngiye nagiye ku rusengero ningera mu rugo isandagiraho ntacyo ndi bubi akazana umwana we ati wowe ikintu urakora navuga
asigaye tumufate tumukubite tumukubite leta cicika tuba tumushimbiza imbaraga ni bya bindi byo kusuzugurwa nyene bya bindi nkuko hari ikintu dushaka abagore mu buryo butandukanye barabyaye nk'abana handi noneho bakabazana nko mago yawe noneho ubwo umwana ukamurira akiri mutoya yagira hejuru noneho wowe wavuga nyina w'umwana ubwo nyina w'umwana akitabaza umwana ati vuga ubatukune n'umutwe ugasanga ni hohoterwa mu buryo butandukanye bw'uko umugore yabigize mu ruhare na wa mwana wareze n'umukuvuga ngo muri rusange ihohoterwa muri Rwakabungo birimo mu buryo butandukanye abagabo bari guhohoterwa mu buryo butandukanye bitewe n'abagore muri ubwo buryo. Bakomeza basobanura ingaruka bagenda bahura nazo zo gukubitwa n'abagore bishakiye ndetse n'ababana. Mwadufasha abantu bakagenda baturindira umutekano bumva abantu bivuze bagahamagara donc haba hari abantu bisibo. Abantu bisibo bakabaye baba hafi bagashaka abasinzwe umutekano bakamenya ikibazo kivutse mu rugo bagatanga mu raporo abantu bari guhohoterwa. Usanga bibagiraho nk'izihe ngaruka nk'abagabo bahohotewe n'abagore. Ingaruka ni ugukubitwa. Gukubitwa ukapfira mu rugo ngo ukubiswe n'umwana n'umugore. Nizo ngaruka tujya tugira. Kandi urengana. Nta kindi tuzira pe. Ukumva bakagukubita kugira ngo bakuvunagura wo nta kintu bimarira. No gupfa ukaba wapfa. Gusa hari na benshi bapfa bakubiswe n'abana babo bayibyariye bitewe n'abagore akajya gufungwa arengana yagerayo ribu umugore akaza gusaba imbabazi kandi ubwo babaye ikimuga umwana bakaba baramufunguye agataha. Rero nduma mwadufasha abo bantu bakagenda badukurikiranira umutekano nk'abagabo twebwe nk'abaturage uburyo twakogubi twabyumva nubuvuga ngo inzego z'umutekano zatuba hafi noneho umuntu atabaza mu buryo butandukanye uburyo hotewe bakamuba hafi bakamutabara kugira ngo ikibazo gikemuke niba kimbayeho n'undi kikamaho n'undi bikemukwe mu buryo butandukanye bitewe n'uko ahotewe akitabaza ubuyobozi n'abaturage. Mbese nibyo mwadufasha mu buryo butandukanye naho ubundi turi guhohoterwa mu mudugudu wa Rwakabungo turahohoterwa ntabwo ari umugabo umwe si babiri ni benshi. Ikibazo cy'abagabo bakubitwa n'abagore babo ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru muri iyi ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda aho bamwe mu bagabo badahema gusaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo bareke gukomeza guhohoterwa ariko ibi bikaba bivugwa bikarangira.